turi kumwe rero nundi muririmbyi ukomeye cyane wazanye na team yaje gufasha abagaza watangira twibwira amazina yanjye nitwa Teta Bideri nkuye muri Georgia ndumwazafu Teta ni umuririmbyi twabonye hano wafatikanyije n'abandi Teta iki gikorwa uyu munsi wanone wacakiriye gute cyari gikorwa kirenze ubwenge bwacu ko twagitekerezaga imana yigaragaje cyane izi ndirimbo bagaza yaririmbye mwe mwari musanzwe muzizi cyangwa nawe urumuhimbyi kimwe nawe mwarafatikanije oya ntabwo ndi umuhimbyi twamufashije kuririmba yazitubwiye amaze kuririmba wabonye gute ino timu yanyu kuba mwakoze ibintu bidasanzwe abantu benshi bishimiye itimu yanyu wayibonye gute nireba nkamufite itimu ibanga dufite ni repetition ku repetition inshuro nyinshi tukabiha agaciro tukanabisengera cyane nirihe banga ubu nyine nirihe jambo ushobora kugenera pasteri bagaza nk'umwe wakoze iki giterane ibanga no mugenera nuko yakomeza agasenga cyane kandi agahimbiza indirimbo nyinshi kuko ni indirimbo zifasha abantu zigafasha imitima yabo zikaruhura benshi so asenge cyane kandi akomeza ahimba ibindi bihangano byinshi reka rero Teta tumushimire kuba aduhaye umwanya kuri televiziyo muragura urakoze cyane urakoze cyane